A broken hearts like broken tries. You can get all back together. Still lost with broken pieces. Still lost with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm wayigenge nabonye sadunda kama nayo systeme vampire wagwana ngo nyasha tukubwira ngo wagwane mabniga wagwana uri gutambara wajya he gusura Rwanda chiri zimeze gute Nishiti yawe yama nishiti yawe ako nyine ngo mwigize abantu ngo muzana ngo pyo waki a broken hearts like broken tries. You can get all back together. Still lost with broken pieces. Still lost with no pain. I loved you without a second thought. Hello, inasabites. Kwandi hano hanze yiwanyu sawaje. Mvaga ko hari nyine. Ntabwo ari ibyataye nuko nagira ngo tugane kuri cya kibazo nabonye we nari ndamutara vuganye ibintu bihagije kandi urabonye ko yakuvumbuye. Ahubwo nuzurambwira iranze oya uraza kumenya nare uhagararanye na heavyweight umwe ku mubumbe why gang to the floor to the west to the strong shkiripa inamen ina stand konda none hariya urimo urajya kugira iki nyine hariya hatuye inshuti yanjye nari ngi kumusura no rero this time last man no chill is it no made she no chill man narinda no chill bwo ntago mbishaka nyine umuswitana ndagaca n'undi kumubwira ngo ni iki wowe uri kujya kumurasa mureba iki wa kintu umva umuswitana n'izina ry'Imana ibyo ntago nakubwiye ngo no chill wa kintu uri kumva socialness Jeranze uzuko akanya wahita umenya se intambara twatangije ko mbona kwirwana bitangiye kugorana kubundi ubu Innocente we ko mba mbona ashaka kunyigiraho umuntu watari gusa nanone ntabwo namwivumbura kandi afite uyu mwana ambyara umwana mwiza pe mba ngomba kumwubaha no kumuhesha agaciro wowe iziri gukina ubundi urazizi ubundi karareshya nk'ipfundiko zanjye uzi ko nanagupisa kamane nkaza kukurya muri rolling imane nzicuma mane na itima last man wewe ugeze umuntu wa danger man piti yango twibwise tuba twarakinye imane ziba zirenze wa kintu shushone ubundi uri kwisanyira wa kintu to the floor to the west shkiri pa shkiri x shkiri z waki none ngere kitana naguyakesha none man sufata sister ahubwo se wagukubita ka grenade ukagenda ukagahereza mami wawe n'iki oya kwa nkotaji naye nyigusumbire nyigupase kibazo rega buriya ngo umugambi ni wa babiri iyo barenze biba byabaye rubanda undi byishwe no kubizanamo breezy
n'abandi bagiye babizamo bishamikiyeho. Babigeze n'ahantu birenze ubwenge bwanjye kabisa. Kubundi gukomeza guta umwanya wo gutesha umutwe hariya umuntu atanga amafaranga ngo yabamutera ubwoba, umuntu aramutse amwegereye akamuganiriza ntashobora kumuhindura ibitekerezo akaba yajya ku ruhande rwanjye. Hari mfite ibintu byinshi byo kukubwira. Ubu kweri koko kari uko wenda uba urimo urashyigikira inshuti yawe umeze nk'umuntu uhora ushaka kumenya ibibi, wenda unatekereza ibibi nawe nshaka gukora inshuti yawe. Hariya kweri koko aho kugira ngo nibura nanjye ubwanjye nzatekereze ko abantu bamemukira muri benshi, nkaba nanjye wenda naguhemukira cyangwa nkakwitura inabi, ari wicaye ugatekereza neza ukareba ubu wabona ni njyewe mukina inshuti yawe cyangwa n'inshuti yawe n'impemukira. Rero wowe iyo uri gukina mani ziri cipu bya hatari uri gufata none urusasa. Rero on this time wabwatse nanjye nagize iki nakomeje. Ibuka nawe hariya hahoze ari iwanjye, ndabizi mbayeho mu rugo rwiza cyewe n'umukunzi wanjye, nubwo hataburaga intonganya kubera ko ntazibana zidakomanya amahembe. Ari ubu hashize igihe kingana iki ndi umuzamu w'umugabo n'umugore batashakanye, baje gutya gusa bakankorera icyo nakwita nka kudeta, nawe ubwawe kuza ukabimbaza. Urashona ucomoka nanjye ncomoka, wabwatse nagize iki nanjye nabwatse sushona. Ariko njye ndagira ngo mbanze unancuneshe neza n'iki cya gipangu wagikandagiyemo, no kuvuga amabuno yawe washyizemo hariya. Ari iyi myenda ubona nambaye maze amezi angahe nyihoramo ntabona n'isabune zo kuyifura. Ari maze amezi angahe imbeho inyicira ku muhanda kuri gate, nta n'ikintu cyo kwifuruka mfite. Wowe ubwawe uzi ukareba ugasanga nsa nabi, kugera naho ejo bundi bantwaye mu nzererezi n'ubwanwa bakabwogosha. Uko ubizi n'ubwo bwanwa nari mfite bungana gutya, uzi ko maze iminsi ine mfunze barantwaye mu nzererezi mu mbobo. Wakandagijemo n'iki n'ibirenge n'iki yone umuswitira none n'izina ry'Imana, wallahi n'izina ry'Imana njye wayiga ngo pro to the west. Ibi ntabwo byashoboka man, uvuye umuswitana man, uruvi ibintu muri yombwira manika urimo uragira iki ngo nkwe ubundi njye uranze wakintu yo bundi uranze byageze aho bagutwara no mu nzererezi koko. Ari kugeraho bankubita bakarara barongoranira mu matwi yanjye, bakaba bageze naho mushuti wawe atwite, ko nzi neza ko ibyo bizi. Nase ubwo ahubwo wowe uzi gute ko rinda tu nabiyorugana se bavugana ntumva. Najya naguterekera amaso baby, nacyo gipangu watakayemo sushona ngo wagitakayemo yone yumvira none n'izina ry'Imana. None yaje wayigenga to the floor to the west, je naje murara wa mbere man in the city, sindakandagiza amabono yanjye wakino urugushona. None ngere kitana nkandra kurabura none aka kanya ese ngiye ko Linda yambwiye ko akeka ko wowe na Innocent mwabyaranye. Nise ushyize mu gaciro umuntu muturanye inzu ku yindi wabyerana nawe imyaka ikarinda ibingahe nta muntu ubizi, ko ari ugushaka inzitwazo zo kugira ngo abone ko wenda nkuko nawe yabyaranye n'undi nanjye mfite nabyaranye nawe. Nese kuko ntabwo wowe na Innocent mwabyaranye Zaba. Ariko ubu nabyarana n'inshuti ye magara namenye kubera Linda, ko Linda ari we wamuntintroducinze. jewe nkazongera kukubona muri ino siri gatoya, wallahi wakibalu wa bisbulayi ngewe nzahata nkushoreza. Uri gushona sufata uzaba ndi gucyana ubundi urabazi. Ari agahinda maranye igihe urazana injye gukingurira ninjye ukinga ninjye batuma iwanjye. Ubu kweri koko nihe wavuga ko naca bugufi? Ntago nigeze mpemuka, sinigeze mbateraho induru. Byarashobokaga ko nabacunga baryamye nkabakubita ikintu nkabica, nabamena haside, nabamena essence nkabatwika. Ibyo byose bakora nkatuza nkabumvira bakantuma nkagenda, abashyitsi bakaza imyenda ninjye yifura ngira nte. Ubu kweri koko ubu umuntu buke bari abantu bankorera ubu ninjye mubi. Ari ase Zaba kuko numva umugani warenganye. narenganye se bivugwa?
ko inshuti yanjye ishobora kuba iri kuguhohotera. Kumuhotera se ko ari ukunyica urubozo? Imigambi ufitanye na Innocente na Munyamerika ndayizi, narabifatiye. Iyihe koko? Zaba nkubwire, niyo Linda yaba mubi ntago yaba mubi nkawe, njye rero nta kintu navugana nawe. Oya, ubusa mbikoze akanyumvira ubusa. Ushobora kuba bino bintu n'abamubutse. Kambanze mbitekerezeho neza. Man, nanjye sinakanajya mu cya gipangu man sister sushona. None rero ngiye reka ita nkurabura aka kanya. Wana poatse fast. Sushona. Gira vuba fast. Wait, papillon system vampa. We hung on it up so say now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Let it get the best of me. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Can't let it get the best of me. Umva n'ibiti, umva uri mu nzu, uri kumwe nande? Ako seme, kumbaza ibyo ngibyo. Umuntu turi kumwe? Ndi njyenyine. Umva rimbabarira pe mbabarira nyingure kano kanya. Oya ndi hanze igipangu nta kibazo ndabikubwira neje. Sawa ekanze. Sawa. A broken hearts like broken tries. You can get all back together. Still lost with broken pieces. Still lost with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm Kwajya ngo urarwaye. Shawa hapi ntabwo ndwaye ko seme. Kweri koko nibiki wadukoreye. Kugenda utambwiye ubizi neza ko Innocente agiye kuza hano ntumbwire ko agiye kuza. Ugize kugenda uraye ahantu ntazira bizikuru ngomba guhangayika iyo ntaza ahantu uri. Ibi ni ibiki ko kuri kudukorera. Shari no kuri mbabara ntago nabikoze mbishaka ubyuve. Innocente yamamagaye anuka mbega ntago kubukora hano. Aguti kiriki se kwambwe bino bintu katabirimo. Nyine yaketse yuko hari ibyo nyine navuze nyine nakubwiye kuri byandi nakubwiye kuri Breeze ahita bikeka rero aranuka ejo ndakarira kandi yarambwiye ati nta kuntu yabaraje kunsabira icumbi hano muri ndangiza nzana ibintu nyine by'amagara. Byose bimenya gute? Sha simbezi pe. Ahubwo se we Innocente byarangiye gute? Shasura ko byaje gute gusa nyine nge narakonfirmye rwose ko Innocente abirimo kuko yaje nimugoroba ndeba ukuntu ari kuze yibaraguzwa yivugisha inkuru namubajije uzi umuntu uza abizi neza ko ari mwikosa akaza ukicara akatanya kubwira ngo narabuze ngo mbabarire ngo ibiki mbibona isoni zari zamwisha uzi cyakora nanjye ndamureba nyine ngajya mubwirira mu migani byose naye mubwanje ahita yikubita arasohoka nta n'iminota myinshi yamaze gusa nyine nabikonfirmye neza ko Innocente ari muri bintu. Nigo turi kwangwa bikonfirmye neza. Aha reka byeke bagara ku irembo ngo ibintu byose ndabikubwira. Ndumva bisite bindeye. Cyakora ndamutse nsanze Innocente bimeze nabiri mushinate n'yakumura bimugaho. Nakubwiye ngo ngo namenye ko inshuti yonyine hari neza na nyina Marie. Naho umuntu shabaye mu gari. Ntabwo yaba birimo gutese. Ntabwo yarimo kandi ngiye mubwira ukuntu yaje yibaraguza ubusa. Amva asanga nyine nawe uri kwabike cyane naje. Aha, sawa. a broken heart. Umva ari birebire bi. Shamba ni birebire gusa. Umva ngambye uko bimeze. Mbego njye ndumva no mu mubiri wanjye nta sinzi umuntu wo kwizera sinzi wo kutizera. Cyakoze imana shasizi pe abisi ni babi. Harya sura byuka ako sibuka kakana
kitwa Vanessa ngeze kuza mbabwira ngo nahuriye na kaka ko kize kuzana na Breeze abuze gusubiza ndi umusore warinda mushaka kujyana nibwira neza waje hano kuva ryari face me ngira ndeba kamwe kumusatsi mwinshi nkabwira ngo twarahuye mu nzira karambwira ngo ngayezera imirimo ibintu bashaka kumbwira uzi ko bashaka kwica se bande kaya kana kaje kigeze hano agashinze se endo akica bakishe gute ubwo nyine cyagiye kambwira ngo ngayezera imirimo narazigahaye ko nabonaga nyine gafite ubwoba n'ibiki ndazigahereza karambwira ngo tuzashake ukuntu ngo tubonana ndambwira rero njyewe mba ndi mu rugo uzansange mu rugo anje arambwira ati nta kibazo rero araza arambwira ati niyo aranje arambwira umva ngo subungo mbikubwire ngo barashaka ngo kurica se bande bakwica barakwicira iki ngo gusa ngo mbabarire ngo nje ngo nazanye hano na Breeze ngo yarambwiye ko ngo nta mugore agira ngo nyine ari sheri wanjye ngo nungurwa no kukubona ngo nyuma ngo nkurikije ibintu byagiye bimbaho ngo nibwo naje gufata umwanzuro yuko ngomba kubusaba nimero ngo naza kuganira ndambwira se we na Breeze ubundi mwabanye gute mwahuriye he anje arambwira ati njye na Breeze twarakundanaga ngo bigeze umunsi umwe bikumva nyine umwana arambwira ngo Breeze ngo aramubwira ngo namuhe ngo namuguze 200 ngo kuko ngo ari akazi ngo kabandi gatakoze ngo bamwishyuriye amafaranga arahari none ndabona se akazi yarakubwiye karakaye ngo nyine ngo akazi ngo numumabuja ngo wari wamwishyuye ngo yishyure nyine umumabuja yishyuye Breeze ngo Breeze ngashaka umuntu ngo nawe yishyura ngatera inshuti yanjye ubwoba twebwe twashakaga umuntu waza akagatera ubwoba nyine tu bikumva tukakwishyura ukamutera ubwoba ese bikura bya bindi ari yatubwiraga mwatubwiye twicaye hari uri kumva ngatere inshuti yanjye ngo ubwoba ndabwira se inshuti yanjye ninde kuri njye nayo nahise mbimenya kare ati nyine inshuti ntago nyibuka pe ati gusa ndibuka ko bambwira yavuze ko ari inshuti yawe ndabwira se uwo mabuje wamwishyuye amafaranga 200 ninde emera se cyo karinde Innocent se nuwo ngo umva nombye nyine wondi karinde Innocent kuko ndakubwiye ngo yarambwiye ngo Innocent nasheshe urumeza numva imbeho mu mubiri urabeshye ndakubeshyeye iki niyo mpamvu wambwiye ngo Innocent ngabirimo ibiki umva yarambwiye ngo Innocent numva umutwe urandiye numva isi nyikubiseho njye ni nkuko yarambwiye ngo mama ngo se mama ni nkuko yarambwiye ngo umukuru wawe cyangwa umuntu wawe arashaka kwica ibaze nawe ibyo nabikubwiye ese ari kana kura kizera ako kana kandi Innocent katanamuzi njye narakabwiye ati none se mama buja ngumva ngo mama buja ngo nimba ngo yitwa ngo Kalisa namwe ati Kalisa kandi wambwiye ko nyine ari umuma buja ngumva ngo nimba ngo yitwa ngo Innocent nyine gatangiye kwivuga mbitanga mbwiye ati Innocent nga ngo nese uwo mwana urumva yawe ari kubeshya ndinombi byonye n'ukuntu yaje afite ubwoba ukuntu yamagaritse mu nzira sha nawe ubwo bari kumutera ubwoba nese ibyo bintu bya ariyo mwana yawe aramenye gute nimba Breeze atarabimubwiye cyane sana bintu birimo kumbwira ndumva biri ko nose ubwo muhungu nashaka kunereta nzabyenzura urabizana nawe umukobwa n'umuhungu nose umva ni itegeko ngo mwemere uzo bahungu bari hano hanze beza aguteka safiti okay bast bireke ndumva binshanze pe kuko Innocent ukuntu muzi sinzi ukuntu ashobora bino bintu yabikora kubera iki se sha uwo mwana akimara kuhava Innocent yaraje nkurikijwe Innocent yaje anyibaraguza aho ngumva ngo shango wihangane ngo ndabizi ngo warandakariye nicaye gutyo ndi kumureba nta kintu kimwe dukuvugana nawe atangira kwisekesha nyine abonye nka nangiye kugenda mubwira mu migani ibiki arandeba nimba yavuze ati umukobwa byose yambumbuye yibaza ko yasohotse mu nzu atananseze Innocent yasohotse mu nzu atanseze ko numva bindenze ahita amaze wese ngo ni wakara akagoryi ngo ni eme nawe se eme kumutuka ngumva ngo nako ngo sorry tumewe je kandi soka atanseze nta kintu kinamubwiye no sinze gusa nyine ngiye bitewe Linda n'ibintu byakubaye n'ibiki byose nago ndi kumva neza ko nyine sindi kubyema ko ahubwo se wavuze ko nanamubajije nabajije umwana none se umuntu bita Zaba izina Zaba ntabwo wigeze uryumva ngo shango wapi ngo ntabwo wigeze uryumva urumva nyine nayo nahise ncuruza ubwenge nabasi kiraje ibindi no wundi bite witwa Eme mva rero nkubwire yanizeye ko yakubwiye ikikuzanye nyabimbye byose njyewe hano ndi umukozi ugomba kumenyera n'umukozi ubyumva kandi ikindi
ugomba kwirinda ikintu cyose cyatuma hari ahantu ngiye mpurira nawe. Ntabwo nzigera ngukenera ngo nkuvugishirizemo hano, ningukenera nzakuvugishiriza ahandi hatarimo hano. ntabwo Innocent yamukoresha yigendera, ntabwo Innocent yamukoresha, ntabyo yashobora. Ubwo se ko rumva sha cyangwa eme ubu cyangwa nawe wasanga Innocent agukoresha. Yo n'ubura akazi neza ariko hazagira umuntu n'umwe ukuvumbura. ntabwo ari ngombwa kwica njye ntabwo warya amafaranga yanjye ku busa. akoli ubu koko ntabwo utangiye guhahamuka njyewe ku buryo se naba naje nkakubwira ibintu byose. Ese kare wakuzanye rega nabyo yandenga nyine ariko umuntu ufite deal ntabwo kuko yaba yarambwiye ngo ngire ngo nanjye yaba yaramshyize muri ziriya deal ntabwo nakaba narabikubwiye byose ibyo. iyo aba ari undi umwana mubi ntari kwicara tukagumana ahubwo nkajya mbafasha kugukuramo amagambo nkabimubwira. ariko se eme kukwizera ndakwizera pe, ariko nawe wibuke ko wambwiye ko ari umukobwa waguhaye akazi. uwo mukobwa waguhaye akazi si Innocent ukaba udashaka kumubwira. Shali ntabwo uwo mukobwa simuzi, menye ko njyewe umukobwa wamaye akazi boss we nakuye ko ari Breeze. nyine kandi Breeze yabwiye Vanessa ko nyirabuja ari Innocent. bivuga ngo hari undi mukobwa uri gukora Innocent cyangwa se uwo mukobwa ni Innocent. Uva cyetse niba hari undi boss wa Innocent ariko njyewe pe ntabwo muzi kandi ntabwo nabiguhisha. Ako si ubundi ubwo tubigishije ukuri nugushaka byonyine bishaka kugumisha hano iyo nda wayikuyemo wenda tukareba ko uzabona amahoro. Uyu muzikano waraye nawe wagira aba farumasi hanyuma se twemeje ngo ntabwo twemeje ko iyi nda ariyo tuzafatije aho Breeze twavuga ko yamfashe ku ngufu. Ninyukuremo urajya hehe ngenda ajya hehe kandi reka ibi bintu ni ukubyitondera kuko niba Innocent na Breeze bari muri ibi bintu ibintu by'inzu ndumva nta nyungu baba babifitemo ariko bishoboke ko hari undi muntu biri inyuma. Rega nariya yambwiye kuva kera nuko nyine amatwi atari ari mu rupfu ntabwo yumva. Sha umva reba tuzabyigaho nyine byihoreye tuzabigenzura tumenye ubiri inyuma. Yatashanga wagenda rero nk'icyayi nanjye kansigara nekereza. Wose wakeneye? Sha ntabwo ndi muri mude yo kugira ikintu mfata kenshi. Kuri Innocent na Breeze baba badakorana pe. Gusa ikibazo guhuza ibimenyetso nabyo birangoye. Ariko ubundi aka kana ngo niyeme nkomeze nkizere by'ukuri. Gusa byambabaza nsanze ari akagambanyi n'ukuntu kanyere ku rukundo. Ariko ubundi ko Zaba we mugira umwere ubundi we byagenze bite ngo yemere kuba umuzamu ko numva ntabyibukara. Ubu se buriya ahubwo si we waba abakoresha ngo yisubize ibye.